Yes, reka nongera ngusuhuze nkwifurize kugira ibihe byiza mwene datukundwa n'Imana aho rose Imana ikumpera umugisha kandi ukomeze unogerwe n'ibiganiro dukomeje kugenda tukugezaho by'umwihariko ku butaka bwa Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye hari kumvikana imirwano ikomeye mu bice bitandukanye bya Leta ya Kongo. N'imirwano rero ikomeje kugenda igaragaza ko uburasirazuba bwa Kongo hakomeje kumvikana ibitero bikomeye. Ingabo za FARDC zikomeje kugaragaza ko ziteguye gukora iyo bwabaga kugira zisubize ibice by'ingenzi ku butaka bwa Kongo. Ni nyuma yuko FARDC ndetse n'abasirikare bagenzi babo b'ingabo z'u Burundi FDNB binjiye mu mujyi wa Goma mu mayeri ahambaye ku rugamba. Tugiye kugenda tugaruka twibaza tuti ese izi operation FARDC ikomeje gukora ziraza gutanga uhe musaruro nyuma yuko isi n'amahanga bemeje ko ingabo za FARDC zikomeje kwigarurira ibice by'ingenzi by'umwihariko ku butaka bwa Kongo. Aka kanya kandi Goma harumvikana urusaku rw'imbunda nini ndetse n'intoya. Ni nyuma yuko Goma muri iki gitondo ivumbi ryongeye gutumbuka ndetse ivumbi ryatumutse aho FARDC yongeye kwerekana imbaraga zihambaye. Umuvuno wa FARDC wagaragaye nyuma yuko ikubise bikomeye umutwe witwaje intwaro wa M23. Benshi rero batangaje ko finali Goma iki gitondo imbohe za M23 zongeye kugaragara kandi gutsindwa urugamba ku ruhande rw'uyu mutwe wa M23 bikomeje kugaragara. Isi n'amahanga rero bongeye guhaguruka bamagana ibitero by'umutwe wa M23 ugaba ku banyamurenge warangiza ukabigereka ku butegetsi bwa Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Tugiye kugenda tugaruka kuri za updates zigiye zitandukanye twibaze tuti ese ni igiki kigiye gukorwa kugira ngo amahoro n'umutekano bigaruke, cyane ko ubufatanye hagati y'impande zombi bukomeje kugenda bugaragara. Isi n'amahanga rero nabo bakagaragaza ko imirwano iri kubera ku butaka bwa Kongo ihangayikishije abaturage kugeza ubwo bamwe namwe batangiye kuva mu byabo. Ibiro bikaba icyo twakwita ingingimira ikomeye cyane kuri abaturage. Goma harumvikana urusaku rw'imbunda nini ndetse n'intoya. Ni amakuru akomeza kugenda agaruka muri uyu mujyi wa Goma. Byatumye ku murongo wa telefone by'umwihariko negera mugenzi wanjye ndamubaza nti ese mu by'ukuri ibikomeje kubera ku butaka bwa Kongo, induru zikomeje kuvugwa, waba wazumvishe? Ese General Masunzu ibitangazamakuru mwe nemwe byavugaga ko ngo yaba yagaragaye mu mujyi wa Goma byo byifashe bite? Ibyo byose tugiye kubigaruka mu buryo burambuye ndetse turebe kuri operation ikomeye cyane aho M23 abayobozi bayo bakomeje gupfa. Ese M23 yaba yamaze gutangaza urupfu rw'abayobozi bakomeye barimo na General Sultan Makenga? Byose mugiye kubikurikirana nta gatanuko kandi icyo ngusaba no gukanda like ukibuka share mu nshuti zawe ndetse tugakomeza kubana mu makuru atandukanye agaruka ku butaka bwa Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Tukagusaba kujya uwa mbere kuri update zitandukanye tugenda tukugezaho ku bikomeje kugaragara mu burasirazuba bwa Kongo. Imirwano yongeye kubura ndetse aka kanya ingabo za FARDC zikaba ziri muri operation ikomeye yo kwereka isi n'amahanga ko biteguye gufasha ibihugu gukomeza kugarura amahoro. Ubwo turavuga ingabo za FARDC, ingabo z'u Burundi, FDNB n'abandi bafatanyabikorwa bakomeza kugaragaza ko intambara iri kubera ku butaka bwa Kongo ishobora kuza kuba intambara yo kwereka isi n'amahanga ko biteguye kurwana kandi urugamba bagomba kurutsinda. Nyuma y'ibyagiye bitangazwa rero namwe mu bakurikirana ku bikomeje kugenda bigaragara ku butaka bwa Kongo muri aka kanya rero, na muntu n'umwe utabona ko mu burasirazuba bwa Kongo hari amakuru atari meza cyane kuri izi nyeshyamba z'umutwe wa M23. Munyemerere rero twakire mugenzi wacu ku murongo wa telefone atubwire ngo byifashe bite. Bwana munyamakuru, aka kanya byifashe bite? Umujyi wa Goma bombe zirakomeza gucicikana, aka kanya byifashe bite? Yego bwana munyamakuru, nkuko wakomeje kubigaruka bwana munyamakuru, mu mujyi wa Goma ibintu byahinduye isura kuko ingabo za FARDC zimaze iminsi zirwana bikomeye n'ingabo za M23 hano mu mujyi wa Goma. Ubu ngubu tuvugana rero imirwano yazindutse iba ndetse n'aya masaha bwana munyamakuru ni imirwano yongeye kugaragara mu mirongo y'imbere. General Masunzu ku ruhande rwa FARDC bwana munyamakuru
ingabo za M23 nyuma yo kumubona ku mirongo y'imbere ku rugamba zakomeje gukwirakwiza amagambo y'urucantege kugira ngo ingabo za FARDC zacika intege, ndetse n'abantu benshi barangajwe imbere n'abaturage bakomeje kugenda bishimira ibikorwa bya FARDC. Rero bwana munyamakuru, muri aka kanya buri umwe wese yakwibaza ngo ku mirongo y'imbere ku rugamba uyu mugabo wakomeje kuvuga ko yaturutse mu Banyamurenge, ndetse buri kimwe cyose akizi. Abantu benshi batangiye kuvuga ko iherezo rya M23 ryaba rigiye kugerwaho, kuko muri aka kanya tuvugana ingabo za M23 muri aka kanya bwana munyamakuru zikomeje gukubitwa inshuro. Rero no kuba uyu mugabo murabizi neza ko ubwo yazaga ku mirongo y'urugamba ubwo ingabo za FARDC zikomeje kugenda zitsindwa, ni umwe mu bantu bakomeje kugenda bagaragaza uduce tugiye dutandukanye ingabo za M23 zigenzura, cyane cyane n'imbaraga nke zabo akaba zizi. kandi koko bwana munyamakuru byagiye bigaragara, kuko ni umwe mu bantu bagaragaraga ku mirongo y'imbere ku rugamba uwo munsi bagatahukana intsinzi. Rero yongeye gukandagira mu mujyi wa Goma muri aka kanya. Rero bwana munyamakuru, imbunda nini ndetse n'intoya bikaba biri kwifashishwa, ndetse intsinzi ku ruhande rw'ingabo za M23 ikaba iri kugenda igaragara ko biri kure cyane. izi ngabo za M23 kongera gutsinda uruno rugamba, bakomeza kugenda bakubitwa. Nubwo tuvugana ngira ngo ibikorwa by'ubucuruzi guturuka mu masaha mu gitondo bwana munyamakuru, ibikorwa by'ubucuruzi mu mujyi wa Goma birafunze, ahubwo ku muhanda hari kugenda hagaragara abaturage benshi bakomeje guhunga, ndetse n'ingabo za FARDC ziri kwinjira muri uno mujyi. ngira ngo ingabo za M23 zatangiye kuba zihunga runo rugamba bwana munyamakuru, zerekeza mu duce twa Sake ndetse no mu tundi duce twegeranye n'umujyi wa Goma. ariko icyo wamenya cyo nuko mu muhanda wa Goma, cyane cyane mu mujyi bwana munyamakuru, hari kugaragara abafatanyabikorwa ba FARDC harimo Burundi ndetse n'izindi ngabo z'abacancuro bakomeje kugenda rero bagaragara ku mirongo y'imbere bwana munyamakuru. hanyuma ibivugwa ko abawazarendo bari kurya abantu ari bazima mu mujyi wa Goma, ni update yongeye kugaragara. amafoto yacicikanye ku mbuga nkoranyambaga agaragaza abasirikare ba wazarendo berekana abasirikare ba M23 bagiye bafatira ku rugamba. benshi bakavuga ko rero aba wazarendo bongeye kugaragaza imbaraga zihambaye, ndetse no kwiyereka isi n'amahanga ko biteguye kongera guha gasopo ikomeye inyeshyamba z'umutwe wa M23. ibi byo turabivugaho iki, turabibona gute bwana munyamakuru? ko tubona intambara irushijeho kuba intambara, abaturage bakomeje guhunga, amasafuriya yagiye agaragara mu mujyi wa Goma, benshi avuga ko ngo ibintu byongeye kuba bibi cyane kurutaho. wowe wabibonye cyangwa se ntabyo ugeze wumva? bwana munyamakuru, ubu ngubu tuvugana ndi mu mujyi wa Goma muri aka kanya. nungu bwana munyamakuru, ibintu byakomeje guhindura isura, dore ko bwana munyamakuru ingabo za FARDC muri aka kanya zimaze kuba zisesekara mu mujyi, cyane cyane dore ko imirwano yabaye kuva mu gitondo. bwana munyamakuru, yabereye hafi y'ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma. ngira ngo bwana munyamakuru, hagaragaye ubusahuzi butigeze bubaho, cyane cyane muri no mujyi wa Goma. nibyo buri umwe wese yamenya, kuko ingabo zatwirwaneho zakomeje gutwika ibikorwa by'ubucuruzi. nungu aka kanya umuriro ukaba ari mwinshi, cyane cyane mu maduka yacururizwagamo cyane cyane n'abaturage. rero basahuye ahandi bakagenda bashyiraho amagrenade cyane cyane ku nzugi z'ibikorwa by'ubucuruzi nyine. rero muri aka kanya rero bwana munyamakuru, ibiri kuhabera cyane cyane ku baturage bakomeje kugenda barenganira muri runo rugamba biteye agahinda, kuko ubu ngubu tuvugana ingabo za FARDC zisesekana mu mujyi. ubu ngubu tuvugana bari gutwara abantu benshi bakomeje kugenda bakomerekera muri runo rugamba, kuko aka kanya tuvugana ambulance nyinshi zikomeje gutwara abaturage bakomeje kugenda bagwa ku rugamba, kuko imbunda nini ndetse n'ibiri gukoreshwa. ndetse bwana munyamakuru, ingabo za M23 zikaba zitari gukunda abaturage ko bahunga byoroshye, kuko abenshi bakomeje kugenda bavuga ko ingabo za M23 zakoze igisa nka bariyeri, ari guturuka rero ibitero simusiga byerekeza ku birindiro bya FARDC yamaze
kuba yinjira mu mujyi, dore ko ingabo za M23 bamaze kuba bazirukana mu duce tugiye dutandukanye two muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane mu nkengero bwana munyamakuru. Yego, aka kanya twavuga ko ibitero bigaragara mu mujyi wa Goma, imbohe ku ruhande rw'impande zombi zimaze gufatwa n'izingahe? Bwana munyamakuru, ngira ngo abasahuzi benshi bakomeje kugenda basahura mu mujyi wa Goma, cyane cyane ubwo ndavuga abo ku ruhande rwa Twirwaneho. Bwana munyamakuru, muri aka kanya bamaze kuba bafatwa mpiri rw'ingabo za FARDC zasesekaraga mu mujyi. Ubu ngubu tuvugana aka kanya bwana munyamakuru, ingabo za FARDC zimaze gufata abagera muri 200 bo ku ruhande rwa Twirwaneho bari bamaze kuba bigabiza imitungo y'abaturage, ndetse bamwe bakaba bagiye bafatanwa n'ibikoresho bigiye bitandukanye bari bamaze kuba basahura. Abenshi rero bwana munyamakuru baje no kuba basanga abaturage cyane cyane bakomeje kugenda bagaragaza nabo ko batishimiye bino bikorwa. Hafashwe rero n'intwaro nyinshi zagiye zigaragara bwana munyamakuru zamaze gufatirwa hano ku rugamba. Urumva ko rero imirwano n'ubundi iri kugenda igaragaza ingaruka zigiye zitandukanye ku ruhande rw'ingabo za M23 zikomeje guta intwaro, kuko ngubu imbunda nini ndetse n'intoya bamaze kuzifata cyane cyane bwana munyamakuru. Ni intwaro rero zizanwe ku rugamba, cyane cyane zizanwe n'ingabo za M23, ariko muri aka kanya bikaba bitabagendekeye neza, bakaba bamaze kuzamburwa, ari nako bakomeje kugenda bakubitwa inshuro bwana munyamakuru, nako n'ubundi uru rugamba rukomeje kugenda rutsindwa n'ingabo za M23, kuko muri aka kanya abajenerali bakurande rwa M23 njye murabizi neza ko abamaze kwasiga umutwe ari benshi. Rero bwana munyamakuru, no mu gitondo cy'uyu munsi ahagana saa moya za mu gitondo bongeye kurasa cyane cyane ndavuga indege za drone ku nzu y'umuyobozi ukomeye ku ruhande rwa M23. Benshi rero bari batangiye no kumubika, ariko muri aka kanya iki gitero cyabaye bwana munyamakuru atari muri kano gace. Ni igitero kigambwe na FARDC bwana munyamakuru, ko ari bo bagabye ibitero, kuko murabizi neza ko bafite gahunda yo guhashya abasirikare ba M23 ndetse no gufata uno mujyi wa Goma, kuko uvuze byinshi ku ruhande rwa M23. Rero bwana munyamakuru, igitero simusika cyagabwe ku nzu y'umujenerali wa M23 ndetse unabafatira runini yaba Colonel Nanga ndetse na Sultani Makenga. Murabizi neza ko nabo inzu zabo ziri mu nzu ziri kugabwaho ibitero umunsi ku munsi. Rero muri aka kanya ingabo za M23 zikaba zisumbirijwe, zikomeje kugenda zigabwaho ibitero, nyuma ko n'ubundi ingabo za FARDC muri aka kanya ndimo ndazireba bwana munyamakuru zikomeje kugenda zirokora abaturage benshi, ndetse bakomeje kugenda bagaragaza ibikorwa byiza by'ubutwari ku rugamba. Urabona ko ari ibintu rero bitoroshye bwana munyamakuru. Muri aka kanya abaturage bo mu gahinda kenshi ndetse n'akababaro bwana munyamakuru, ntibyadukundiye ko tuvugana n'abaturage, kuko abenshi bakomeje guhunga runo rugamba. Nubwo bwana munyamakuru abantu benshi bakomeje kuvuga ko ingabo za M23 ziyagiye zibamba cyane cyane zanze ko abaturage bava mu duce batuyemo byoroshye, kuko bari kubarasaba, abandi bakaba bakomeje kugenda bicwa. Izi ngabo za M23 rero zakomeje kugenda zigaragaza ko ngo zicunge umutekano abaturage, niyo mpamvu zakomeje kugenda zibangamira ikiremwa muntu gikomeje kuba cyahunga bwana munyamakuru mu mujyi wa Goma. Yego, ibivugwa ko M23 yemeje urupfu rw'amwe mu basirikare bakomeye babo, imperuka ikongera kugaragara mu mujyi wa Goma nyuma y'uko bamwe mu basirikare bayo bishyikirije ingabo za leta. Ibyo turabivugaho iki? Kutwe twaje guca impaka, twaje kuvuga ukuri, ndetse tunagaragaza fact y'ibikomeje kubera ku rugamba. Muri aka kanya twavuga ko imirwano uko ikomeza kugaragara mu burasirazuba bwa Kongo, uburyo isi n'amahanga bongeye guhaguruka bagaragaza ko hakenewe rwose impinduka zikomeye ubutegetsi bwa Kongo bugomba gukora iyo bwabaga, kugira ngo bwikize abanyamahanga bakomeje gusahura amabuye y'agaciro ku butaka bwa Kongo. Ibi ngibi birazana umwuka ki ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, dore ko benshi bavuga bati uwitwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi yongeye kugaragaza imbaraga ku ruhando mpuzamahanga, ndetse agaragaza gutsinda gukomeye
inyeshyamba z'umutwe wa M23. Ibi byo turabibona gute cyangwa se turabivuga gute? yego bwana munyamakuru, ingabo za M23 nyuma y'uko zagiye zifata uduce tugiye dutandukanye zikagaragaza ko utu duce zifashe bwana munyamakuru zagiye zigaragaza ko zifuza kutugenzura. Niyo mpamvu ingabo za M23 bari barakomeje kugenda batangaza ko ubwabo bishyiriyeho leta yabo yigenga. ngira ngo murabizi neza ko bari barashyizeho amategeko n'amabwiriza bihabanye cyane na gahunda ya leta, harimo gusoresha abaturage kandi bitemewe, ndetse bakaba ari bamwe mu bagenzuraga ikibuga mpuzamahanga cya Goma. hagiye hagaragara rero bwana munyamakuru imbaraga nyinshi bari barashyizemo, ndetse no kuba bari barashinze leta yabo, kuko ubwabo bwana munyamakuru bari bavuze ko batazongera kugaba ibitero mu tundi duce. ariko nyuma y'uko ingabo za leta zunze ubumwe za Amerika zamaze gusuzuma uburyo cy'abaturage babayeho, uburyo ibitero simusiga bikomeje kugenda bigabwa mu baturage, ubusahuzi, ndetse no kuba hari hatangiye kugaragara ibikorwa byo kuba bahunyora ikiremwa muntu cyane cyane badafite kivugira abaturage. ibi byose rero bwana munyamakuru, leta zunze ubumwe za Amerika zaje gufasha ingabo za FARDC. rero muri aka kanya byose bikaba biri kwapurikirwa mu mujyi wa Goma. muri aka kanya tuvugana ndimo ndabareba bwana munyamakuru, imbohe nyinshi zafashwe, kuko amakamyo arenga 2 amaze gutwara imbohe zafashwe ku ruhande rw'ingabo zatwirwanira ndetse n'ingabo za M23. ndetse bwana munyamakuru nk'uko akabivuze, abasirikare bo ku ruhande rwa M23 bamwe batangiye kuza kwiyunga ku ngabo za FARDC, kuko bamaze kubona ko ibikorwa barimo bitari byiza, cyane cyane nyuma y'uko ingabo zatwirwanira zisahuye abaturage. ngira ngo bwana munyamakuru, ibyaje kuba bikomeza kugenda bigaragara ko ingabo za M23 nyinshi muri zo zikomeje kugenda ziyunga kuri FARDC, kuko FARDC yamaze muri aka kanya yamaze gufata ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma. ubu ngubu tuvugana mu mujyi aho duherereye, n'ubundi ndimo ndababona abasirikare ba FARDC. ndetse bwana munyamakuru, ikintu cyongeye kugaragara cyane cyane nka motivation ku ngabo za FARDC ni uko hongeye kugaragara General Masunzu ku mirongo y'imbere ku rugamba, noneho yegereye mu mujyi wa Goma. cyane cyane rero bakomeje kuvuga ko ari umugambanyi, cyane cyane ngo ingabo za M23 ngo zaba zaramutumye cyane cyane muri Kinshasa. bwana munyamakuru, muri aka kanya ingabo za M23 ibyo ni ikinyoma cyangwa busa zakomeje kugenda zitangaza, ariko muri aka kanya uyu mujenerali yongeye kugaragara ku mirongo y'imbere ku rugamba, ari nako ingabo za M23 zazigambye ko zamaze kumurasa. ubu ngubu tuvugana bwana munyamakuru ni muzima. muri aka kanya tuvugana amaze gutambukanya ngo abaturage bakomeje guhunga runo rugamba, ntabwo bagiye kure, kuko amasasu baramenyereye bwana munyamakuru. ngira ngo benshi bakomeza no kugenda babitangaza, kuko kuva ingabo za M23 zafata bicara biteguye ko isaha n'isaha imbunda nini ndetse n'intoya zigomba kuba zagabwa mu duce dutuwe n'abaturage, kubera ko bwana munyamakuru ni ibintu bitoroshye komeje kubera mu mujyi wa Goma. n'ubundi ku butaka bwa leta Repubulika ya Demokarasi ya Kongo birumvikana bamwe mu basirikare bakomeye bakomeje kugenda batakaza imbaraga mu buryo bugaragara, aho umutwe wa M23 bamwe mu bawufasha bakomeza kugaragaza ko imirwano isa n'ikurenga imbaraga zabo. amakuru atugeraho yemeza ko rero imirwano ikomeje kubera ku butaka bwa Kongo ibangamiye abaturage, kugeza ubwo muri Rusizi amakuru avuga ko urugamba rwambikanye mu kibaya ku mupaka M23 naho bari kwimishaho ibisasu nk'uko amakuru atugeraho abivuga. abasirikare rero bakomeje guhunga ari benshi cyane mu biri ibi bice, ni nyuma y'uko M23 bakomeje kugenda bavuga ko intambara iri kugenda irushaho kukara, naho Gisekedi abazayirwa yabamariye mu gushaka amahoro, ndetse M23 yabamariye ku icumu. ndetse bivugwa ko Perezida Felix Antoine Gisekedi akomeje kugaragaza ko bifuza amahoro, ariko M23 yo itari kuyashaka. tugana ku musozo, ibi twavuga ko M23 kuki yanga ibiganiro? bwana munyamakuru, ngira ngo muri aka kanya ingabo za M23 nubwo zakenera ibiganiro muri aka kanya
Felix Antoine Tshisekedi bitewe n'umurongo arimo ndetse n'ibihugu mpuzamahanga bikomeje kugenda bigaragaza ko bimushyigikiye. Bwana munyamakuru, muri aka kanya ingabo za M23 uduce tugiye dutandukanye bakomeje kugenda bafatana. Urumva ko rero bwana munyamakuru n'ubundi muri kano kanya ingabo za M23 nizimara gufatanwa uno mujyi wa Goma, nkeka ko n'inzira y'ibiganiro itaba ikeneye, kuko yaba mu misozi ya Nyiragongo ndetse ikibaya cya Rusizi hafi y'umujyi wa Uvira, wareba muri Minembwe, Makobora ndetse n'ahandi na Kisangani, aho hose rero bwana munyamakuru ingabo za FARDC zimaze kwigarura ibice binini, cyane cyane ibice bituwe n'abaturage. Ingabo za M23 rero zisigaye mu misozi ya Karingi, Masisi ndetse na Sake, mu duce tutatuwe n'abaturage. Urumva ko rero kimwe cya kabiri cyabo bafashe ingabo za FARDC zamaze kuyisubiza, ari nako bwana munyamakuru bakomeje kugenda bakoramo, kuko si ubwa mbere si ubwa kabiri izi drone zikomeje gutwika ingabo za M23, ngira ngo ziri gutumwa cyane cyane ahari General Sultan Makenga ndetse na Kabila ukomeje kugenda agaragaza ko afasha umutwe wa M23 ndetse yifuza ko wakomeza kuba wafata utundi duce. Ngira ngo rero bwana munyamakuru gusa kuko na Colonel Ntangana yari mu bantu bakomeje kugenda bagabwaho ibitero. Urumva ko mu gihe bano bayobozi bakomeye izi ndege zifite ikoranabuhanga ridasanzwe zamara kuba zafata utu duce, bwana munyamakuru biragaragara ko ingabo za leta n'ubundi zihita zifata byoroshye uduce tugenzurwa n'ingabo za M23. Nyamara ingabo za M23 nta gace na kamwe ziriyongerera nyuma y'uko iyi mirwano igiye kumara amezi 3 yongeye kubura bwana munyamakuru, nyuma y'uko intambara yari imaze iminsi ituje, nyuma y'uko ingabo za M23 zishyizeho leta yazo ndetse muri aka kanya zikaba zarongeye kuba zisumbirizwa, bakomeje gupfusha. Ariko bwana munyamakuru kugira ngo bagere ku mirongo y'imbere ku rugamba bikomeje kugorana, bakomeje gukubitwa inshuro. Rero muri aka kanya bakaba bari risike yo gutakaza umujyi ukomeye wa Goma. Rero simpamya ko Felix Antoine Tshisekedi ukomeje kwakira abacancuro ndetse n'intwaro ziturutse i Burayi ko ari bwemera inzira y'ibiganiro, mu gihe ingabo za M23 z'ubwana munyamakuru muri aka kanya uwazigirira neza yazigaba cyane cyane mu nzira zo kuba bajya gushaka amahoro n'umutekano biciye mu biganiro, kuko mu bice bigiye bitandukanye bakomeje gukubitwa inshuro. Nkeka ko mu nzira z'intambara zo bwana munyamakuru bakomeje gukubitwa inshuro. Ndagushimiye ubwo update zacu mu minota iri imbere. Yego urakoze cyane bwana munyamakuru.